Yesu ashimwe nshuti zanjye nakagaruka kuri Shiloh TV. Murabizi twe tumaze iminsi myinshi turimo tubatekereza ibintu bikomeye nkuko twaje tubibasezeranya kubaza n'abakozi b'Imana batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye bavuye mu ntara zitandukanye kandi bafite ubuhamya butandukanye. Rero mwimve mwikaze mwese muri iki kiganiro ndagira ngo mbabwire ngo ukuboko kwiza kw'Imana kugomba kubana namwe. Niwe yagira gukora subscribe ukande nakazogira kugira ngo uko dushizeho buri kiganiro kije kitakikugeraho ako kanya. Rero muri studio ntabwo ndi jenyine nkuko musanzwe mumenyere ni Jacques Musonera ariko muri kumwe n'abatumirwa batandukanye wamenye ari ndese ntamukubwiye nti wamumenya kubera ko ni umuntu wibanga cyane yaya mwabonye benshi ariko uyu munsi nabaza n'umukozi w'Imana usizwe cyane reka tumwakire nawe twibwire kari umukozi w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe amazina ninde cyane amazina yanjye ni Sibomana Enock. Yego. Kandi ndaha ikigari bisanzwe. Yego. Kandi umurimo w'Imana nicyo kingenzi kukora. Ya Enock rero ni muntu ki. Rero abantu benshi banditse ibintu bitandukanye kuri Enock. Bari basaba bati Enock ariho, Enock se umwuka aramutwaye, Enock se arimo arakorera mu kirere, Enock se ntari mu murimo byagenze bite. Muri baba hanuzi mwarimo aravuze ngo mwabuze twakoze ubushakashatsi dukora urugero rutari rugufi rwo kujya gushaka umuntu w'Imana. Rero umwuka yamutugabije, umwuka yamuduhaye, Enock yabonetse uwari warabuze. Enock amakuru yawe mu buzima busanzwe umeze neza? Ndashima Imana mezi neza rwose mu buryo bukomeye cyane. None Enock ni muntu ki, atuye hehe, akora iki? Enock ngora umurimo w'Imana. Yego. Kandi ni ibintu bimaze imyaka myinshi. Yego. Abanyarwanda ndatekereza barabizi. Yego. Mbo ntuye Iremera, mfite umudamu n'abana batatu. Yego. Ndashima Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma yo gukoreshwa n'Imana rero muri iki gihugu uraza kudusobanurira waruri hehe, waruherereye he, kwa abantu benshi bari barakubuze bibaza ngo Enock yari yarabaye ikibazo bavuga ati Enock ari he, waruherereye mukozi w'Imana. Bo Enock nari mpari ariko nagiye ngira n'ingendo nyinshi mu bihugu bitandukanye hirya no hino. Yego. Kubera ko buriya y'Imana ivuze ibintu ku muntu musonera. Yego. Irabisohoza. Mbo kandi bundi umuntu w'Imana agira ibihaboneka nibihe nanone yongera kubura ariko nanone atari impamvu z'uko yabuze ahubwo ari mu bindi bintu Imana yamwoherejemo bidasanzwe. Nonone kwa kundi Yesu yabonekaga ikaperenawumu abari Galileya ni Samaria ni bamubone ariko bakazagira igihe bakajya bakamubona. Uko nukuri. Urumva rero kubera umuhamagaro w'Imana ntabwo byoroshye abagenda koreshwa n'Imana ahantu hagiye hatandukanye n'imirimo y'Imana ikomeye. Enock cyane abantu benshi barakuvuga nanjye nkuziho ariko bakavuga ibintu Imana yagiye gukoresha ibi bintu by'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza byagiye gukoreka muri iki gihugu Imana iri gukoresha byakozwe mu mwaka wa ryari ni ryari Imana yazamuye izina ryawe mu buryo bukomeye. Bo ibi ni ibintu byatangiye kera Imana ikimpamagara. Ubundi hambere hose ngiri muto yanirwaga Joel. Ariko ijwi ry'Imana rinjeho. Imana yarambwiye ngo Joel irireke. Witwa Enock. Kuko nzagendana nawe. Yego. Ubwo ni ibintu byatangiye kera mu myaka ya kera. Kugera ubu urabona ko ndi umuntu w'igikwere. Kandi ndashima Imana cyane. Amen. Hey. None se jo wahoze ari Joeli yabaye Enock. Naratangaye numvishe amwe mu mateka yawe ngo umwuka w'Imana ngo yakuje ufite imyaka ingahe? Umwuka w'Imana natangiye kumva ijwi ry'Imana mfite imyaka 7. 7? Yego. Wari warukijijwe warutarakizwa? Mbo ntabwo navuga ko ntari nkijijwe kubera ko umuryango wanjye wose nkomokamo n'umuryango w'abakristo kandi basenze Imana kuva ibihe bya kera Imana igenda ibabwira ibyo izakorana nanjye. Ni ukuvuga ngo wowe bagiye kukubyara bari basanzwe bafite amasezerano yawe? Yego. Babizi. Birashoboka se birashoboka ko umuntu ashobora kuvuka Imana aramuvuzeho? Yego. Umuntu akazanjira mu masezerano y'Imana? Yego, ibyo birashoboka cyane. Mu myaka 7 uvuka hagana he nyirizina? Mbo navukiye muri Cyangugo ari ya itorero ryatangiriye mvukira igihundwe. Igihundwe aho ngihari ibihe bya kera nashoboraga guhura n'abantu nka 500 ku munsi bose bakeneye kumva ijwi ry'Imana n'iki Imana ibavugaho buri munsi. Urajya ureba mwari. None ndavuga ni se Enock umuntu w'Imana. Ikintu ndimo nibaza ni kimwe kandi ndibaza muri iyo minsi wari ufite imyaka ingahe utangira kwakira abantu mu buryo bwo gusengera abantu? Mbo ntangira kwakira abantu n'ubundi nari mutoya muri iyo myaka kuko Imana igitangira kumvugisha byahise biba ngombwa ko ntangira akazi kayo.
nukuvuga ngo abantu 500 babakiraga muwe buryo babaga batonze umurongo babaga bicaye babaga bazindutse babaga byabaga byagenze gute bo muri cyangugo abantu benshi iyo bumvise umuntu w'Imana barazinduka barazinduka mu gitondo bakazinduka bakavanirika dukurikirane twumve umuntu w'Imana tumenye yese niki Imana yatuvugaho muri bibi Enoke kuva icyangugo z'i Kigali nabyo byari mu masezerano y'Imana bo kuva icyangugo nza i Kigali byabaye urugendo rukomeye ariko nanone Imana yari yarabimbwiye na mbere hose yari yarabikubwiye yari yarabimbwiye noneho kandi nzi Kigali nta muntu numwe tuziranye nzi Kigali nta muntu numwe tuziranye ariko mpageze kuko Imana yari yarambwiye ibyizakora ibyo yari yarabimbwiriye icyangugo imbwira ibyizakora ariko ubwo urumva kuhagera zari impamvu zo gusohora kwisezerano n'ijambo ryose Imana yari yaramvuzeho Rero urwo rugendo ruva icyangugo muvandimwe musonera rwabaye urugendo rukomeye nageze igitarama nshaka kuva mu modoka ndavandi wenda nageze i Kigali ariko abantu twari kumwe barambwira ngo ntabwo uragera i Kigali tahubwo komeza urugendo ngeze Nyabugogo nsanga naho ntibyoroshye icyo gihe hari hakiriho ibintu by'amatelefone wegura Noneho uga telefone cyo gye nibyo gutelefona ntago narimbize. Eh byatuvugana. Noneho urwo rugendo rwo kuva icyangwa gunzi Kigali rwaramvunye cyane. Rebaho naje Kigali nitwaje ibitoki. Rebaho naje Kigali nitwaje ibishyimbo. Ariko ngize Nyabugogo umwe mu bakristo nasengeraga. Byabaye ngombwa kibyo abitwara. Arabijyana na ntaho ngaho. Aransiga nsigara Nyabugogo nibaza ati mana ni we twavuganye mbese rimeze gute niki cyabaye sata tuzijoro ziragera ariko Imana iraza Imana yije nticeceka Imana iraza umugabo ibitoki yabitwaye ibishimbo yabijanye ibintu byose yabijanye agati kenari mfite yakajyanye ariko Imana iraza ndabaza ngo mbese nta muntu wandangira urusengero rwa deperi kajya kuruhuka Cyangwa ngasaba icumbi. Ukajya wowe mufitanye amasezerano n'abongo. Na uwo ngiye kubaza, nuwigeze azi cyangugu, Imana irambira ngo wowe genda usubire i Kigali, ugenda uje Kibungo, nzaguha peri mukeneye. Uwo mugabo nari naramubuze. Ariko ambonye, arambira ngo mbese ni we kana gatoya. Ubundi kera banyitaga kana gatoya. Ubwanwa butaraza. Ariko Imana ni nziza. Imana irakora. Byabaga ari ibintu bigoye. Ariko uwo mugabo mbonye yaranjyanye angeza mu cya hafi pamarini yakirinda ndyama ku musambi yo mu rusengero cyangwa mu rugo rw'umuntu umurimo urakomeza imana igenda ikora imana igenda ivuga ibintu byose izagenda ikora ntangira umurimo gutyo muri Kigali ngenda nibirenge ngenda na boda boda ariko imana yivuze ikintu ku muntu yego irinda ijambo ryayo haleluya kandi karisohoza haleluya imana ishimwe cyane Urumva mu byukuri nubuhamya bukomeye. Nubuhamya burebure. Wari mumbaza iby'urwo rugendo rw'icyangugu nzi Kigali. Nuko waje. Nuko naje. Rero yaje yavuganye n'Imana tension. Nawe numpfe kwishora uvuge ngo ubwo yaje Kigali bigakunda numpfe kwishora uvuge ngo nanye ndaje. Wewe wavuganye n'Imana tension. Rero yazanye n'Imana agera na hano n'Imana none turongeye turamubonye. Enock hari message ufite isi muri rusange cyane ko abantu bawe connection yawe bakunda gukurikirana umunsi kundi babari hanze nihe message watanga ku rwego rw'isi yose. Byukuri Uyu munsi isi yose ifite ikibazo. Ifite ikibazo. Isi ikeneye umuntu wuzuye umwuka wera ufite gwishurirwa no kwaguka gukomeye kw'Imana. Amen. Ariko muri make abantu batandukanye bari mu bihugu binyuranye bashobora wenda bari barambuze batambona. Uyu munsi nababwira ngo barahiriwe kuko nongeye kuboneka. Haleluya. Kugira ngo Imana yongere ivugane na burumwe, yongere ivugane n'isi, none buri wese amenye umugambi w'Imana muri iki gihe ku buzima bwe ndetse no ku isi muri rusange. Amen. Kandi isi ubu uyu munsi ikintu cy'ambere gisa naho muri iminsi gikomere isi. Isi abantu benshi muri ibi bihe bayirimo. Basa naho bafite intambara nyinshi zitandukanye ariko noneho ndashaka kubamenyesha ko Imana igihari
Yego. Kandi Imana yashyizeho iyisi natwe ikadushyiraho iriteguye gukora, iriteguye gutegeka, iriteguye guhindura ibintu kugira ngo abantu bongere bamenye ngo Imana ntabwo yabatereranye. Ahubwo ifite gahunda yo kongera kubagirira neza kubera ko Imana igarutse ku bantu. Bigoye ko Imana yakora n'abantu bahari biteguye gukorana nayo cyangwa gukoreshwa nayo. Ariko uyu munsi ubwo nabonetse ubu buri wese harageze ngo abe amahoro. Kubera ko Imana harageze ngo ikingure, harageze ngo Imana ikore ibidasanzwe. Noneho isi umwijima usa naho ugenda uyitera, harageze ngo Imana igende itunganya, mbega ikore gahunda yo kubohora ikirere cy'isi kugira ngo cyongere kidominwe n'imbaraga z'Imana no gukora kwayo. Amen. Cyanditswe mukozi w'Imana wabatuzaniye kugira ngo uze kudusangiza. Ntabwo icyanditswe cyabura kuko ijambo ry'Imana umuntu w'Imana ni ngombwa ko arigendana. Dufite ijambo riri hano mu kubara, ni igitabo cyo kubara cya Mose, ni igice cya 14 murongo wa 8. Iryo jambo riravuga ngo niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe ngo kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Amen. Reka nsubiremo. Niba Uwiteka atwishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe. Amina. Amen. Ngo kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Akira ijambo ry'Imana. Dushime Imana. Iki cyanditswe ni cyanditswe kidasanzwe. Iri jambo Imana ivuze ngo niba twishimira. Mu yandi magambo, Imana yo yishimira abantu bafite imitima imenetse kandi ishenjaguwe. Kandi iri ni ijambo ryavuzwe n'abagabo babiri harimo Yosuwa, harimo na Kalebu. Kandi aba basore bari abasore ubundi badasanzwe, bari abasore bagiye bumva Imana ivuga ikoresha Mose, Imana ikagenda ivuga ibintu bidasanzwe ku buzima bwabo. Ubundi Kalebu nawe ntabwo yari umwisiraheli nyakuri, ariko none ngo yomatanye n'Imana y'Abisiraheli, ngo iyo Mana arayikunda, abona ibyo ikora, abona ibyo ivuga, arangije aravuga ngo nta kabuza. Imana nomatanye nayo, uwo munsi arayikurikira, akurikira Imana ya Isiraheli, arayizera ngo ariko ngo ageze ahura na Yosuwa, ageze ahura na Yosuwa na Mose asanga nabo n'abagabo badasanzwe b'Imana. Noneho iki cyanditswe rero dusomye, iki cyari igihe Mose yari yatumye abagabo bagera muri 12. Aba bagabo yari yabatoranije, yari yababonyemo ubushobozi, yari yababonanye ibitekerezo by'ubumana. Noneho ngo aryitegereje aravuga ngo mwebwe ari mugende hari icyo Imana yavuze. Imana yavuze ibibwiye Aburahamu kera, Imana yavuze ibibwiye Isaka, Imana yavuze ibibwiye Yakobo, ibibwiye Yosefu ko ari igihugu. Ariko ngo habura ngo nk'intara imwe. Mose yavuga ngo nimujye kuntatira cya gihugu, ngo baragenda bakinjiramo. Haleluya. Ngo bakigeramo te palance for your retard, bakinjiramo ngo mukugikandagiramo ndashaka gutinda kuri aba basore babiri bari bafite ibitekerezo by'Imana. Amen. Ngo barinjira Mose burya muvandimwe musonera yo turi mu byanditswe aba ari ikintu kidasanzwe. Mose yari yabatumye ibintu bibi bitatu. Ikintu cya mbere, Mose yari yatumye bari abasore, yari yababwiye ngo nimugende mugenzure murebe ubwuso bw'igihugu Imana yavuze. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri yari abatumye ngo kwari ukugenda bagasoroma kuri za mbuto ziri muri cya gihugu ngo bakazizanira kuri Mose ngo ari no mu butayu ngo akaziryaho. Mu yandi magambo, Mose yari abizi ko Kanani atazayinjiramo, ariko arangije aravuga ngo ni byiza ko izo mbuto zo muri icyo gihugu. Haleluya. Ni byiza ko nzijyaho ngiri no mu butayu kuko hari urundi rugendo ngiye gukomeza. Kubera ko Mose yari yateguye Yosuwa na mbere hose, burya Yosuwa yashoboraga kumara iminsi 40 na wasenga. Mose yarayisengaga na Yosuwa akayisenga. Mose akamanuka ngo abantu batinye kumureba mu maso, mu maso harimo kurabagirana. None umva rero igitangaje,
abadasi 12 icumi muri bo ngo baragiye ngo bagenda ni ntekerezo zishaje zo mu butayo ngo bagezeyo ngo ribagirwe ikimana yavuganye na Mose na Aburahamu basogokuruza ba ngo barangije ngo baragenda ngo batangira kwipima kuba naki buri abakristo benshi ikintu kijya gituma kenshi basubira inyuma n'Imana ndikorane nabo nk'uko bikwiye nuko batizera amagambo Imana iba yaravuze ariko niwizera wakurikira Shiloh TV ukizera icyo Imana yavuze byanze bikunze Imana izasoza ijambo ryayo Yesu wa Nakarebu ngo ntabwo bipimye kuba naki nta mpamvu yo kwipima kuba naki mu gihe hari ikimana yavuze ngo Yesu wa Nakarebu ngo barebye abanaki ngo barareba n'ibitekerezo by'Imana muri ibi bihe dukeneye abantu bafite ibitekerezo by'Imana kugira ngo Imana ikore kugira ngo Imana itegeke kugira ngo Imana yigarurire imitima y'abatuye isi nuko tugomba kugira intekerezo z'Imana ibitekerezo by'Imana bigatindana natwe Imana ikaza igakora ikatwambura imyambaro ishashe tukagira iyerekwa rishya Imana igahindura ibintu ngo bo ntago bigeze bipima kuba naki ngahubwo ngo babonye abanaki ngo babapima ku Mana bamenye none ndi gitangaje haleluya ngo bakira pima ngo bakira pima ku Mana hari cyabaye Imana ishimwe ngo abanaki bahise bababura ngo Yesu wa Nakarebu ngo barebye abanaki barababura barabane reka twikomereze urugendo dukomeze turebe ibyo Mose yadutumye imbuto yadutumye ubwose yadutumye icya gatatu ngo kwari ukumenya strategy abanaki bakoresha barinda cya gihugu cyabo ariko Imana ari yaragitanze Imana ishimwe cyane none rero igikomeye ijambo twasomye ryavuze ngo nimba uwiteka nimba uwiteka te palace seleto nimba uwiteka atwishimira ngo azatujyana ngo kandi azatugeza niba wishimirwa n'Imana uwiteka azagufata ukuboko akujyane akwinjize mu mugabane wawe azawukwinjizamo atari impamvu z'abagome bakurwanya abagome bakurwanya ntabwo bahagarika Imana abarozi ntabwo bahagarika Imana amagambo bakuvuga ntabwo yahagarika Imana Imana niri kwishimira gusa icyo abantu bakwiriye gushaka ni ukwishimirwa n'Imana kuko iyo wishimirwa n'Imana urugero hari abantu benshi bahari bamaze imyaka myinshi bahari ariko Imana itarishimira bakanasenga ariko ntibabone ariko noneho niba uri umuntu wakiriye mesaje ukakira mesaje ukumvijwe haleluya Imana ikavuga ngo ndakwishimira bwira abarozi bakugose ngo nta bubasha mufite bwira abagome nta bushobozi mufite kubera ko nzagera aho Imana ishaka kongera Imana ishimwe none umva igitangaje rero ngo Kalebu na Yesuwa bavuye kugenzura ngo kureba buri kimwe cyose ngo nibwo bahindukiye nongo mu guhindukira kwabo ngo bageze mu iteraniro ry'Abisirayeli ngo basanga Abisirayeli bose ngo bacitse ururondogoro bamaze no kwibagirwa umugambi w'Imana ngo kuri bo Kalebu na Yesuwa babarebye barwani noneho ntabwo tuzi icyo twakora ngo bahise bamera nk'aho baciye imyambaro yabo ngo barayisha ngo kubera umubabaro noneho ikindi gitangaje ngo bari abatasi 10 bari batanze Kalebu na Yesuwa muri Isiraeli bababwira amagambo yo ari mu ruhande rwa Satani buri umuntu wese uri mu ruhande rw'Imana avuga amagambo y'Imana ariko abantu bari mu ruhande rwa Satani ku buzima bwawe iteka uzabumva n'amagambo aguca intege uzabumva n'amagambo avuga ngo ntacyo uzageraho ariko Imana nibikwishimira ati uzageraho Imana yavuze kandi ibintu byose bizagenda neza ngo nibwo Kalebu ngo yasaguruka avuga kiriya cyanditswe twasomye abwira Abisirayeli bose na Mose mu iteraniro arababwira ngo nyamara niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu
ngo noneho ngo karebu nawe ngo ahitara haguruka ngo areba ngo zambuto ngo arangije ashira Mose abwira Mose ati umva neza niwe wari wavuze ko tujya kuzana izimbuto akirarya rya kuri izimbuto ararya arabwirwa byose abwirwa uburyo igihugu kimeze ndase noneho ngo Yesu wa nawe ngo muri uwo mwanya arahaguruka aramubwira ngo umva neza Mose twebwe ntabwo twipimye kuba naki oya ahubwo twe twagezeyo abanaki tubapima ku Mana kandi gitangaje ntabwo twabonye abanaki ahubwo twabonye Imana oya wirere iri guhagaza imbere rera Imana kubera ko Imana yije ntabwo iceceka Imana yije irakora Imana yije inyuranye ibihe ikanyuranya n'amaboko ikagaragaza kunesha kwayo amina peprayer sevo Imana yije irategeka ibintu bigahinduka ndumva ndi mumfashwa bikomeye ndumva Imana niba Uwiteka twishimira noneho igitangaje ngo muri uwo mwanya ngo Abisirayeli bose bamaze gucika intege ngo batunguwe no kubona umucyo babona umucyo babona ubwiza babona imbaraga haleluya ngo babona imbaraga z'Imana ngo zimanuka zigendagenda ngo zirarema ngo zirategeka none ngo yamijinya na kwa kutizera na kwa gushidikanya ngo byari mu Isiraheli ngo bikurwaho na bwa bwiza bw'Imana Imana ishimwe cyane none igitangaje uribuka ko Yesu na Karebu Mose yari yaranabavuzeho na mbere bwira ikizababaho bari Kadeshi ya Barunea yari yarabwiye Yosuwa ko najya i Kanana azaba umuyobozi noneho ngabwira Karebu ngo kuko yomatanye n'Imana yari Isirayeli ngo najya i Kanani azahabwa umugabane ngo urutindi witwa Heburoni noneho ngo agezeyo igitangaje Karebu ngo agezeyo ngo habayeho gukererwa kwinjira mu masezerano abantu benshi muri ibi bihe bamaze imyaka myinshi basenga ariko ndagira ngo mbamenere ibanga mwe munkurikira ndagira ngo mbahishurire ibanga ryatuma mwinjira mu mugabane wanyu mudakererwe kubera ko hari abadayimoni bakomeye bava kuri Satani bitwa ba rucereza bakerereje abagenzi batuma abagenzi benshi basubira inyuma ukwizera kwabo kugacogora ariko noneho uyu mugabo Karebu ngo agezi Kanani Yosuwa yaramubwiye ngo niwinjire mu mutwe w'ingabo zanjye ariko ngo agize 85 Imana ishimwe Elle lo brefosto de ris ageze mu myaka 85 ngo nibwo yibutse iyerekwa ryaragaruse ngo yibuka icyo Imana yavuze na mbere hose none ngo arangije afata icyemezo ngo aragenda agibwami agera kwa Yosuwa asanga na Yosuwa ntamwibuka ariko ngaramwibutsa aramubwira ngo ni njyewe Karebu mwene Nuni ni njyewe twababaranye ni njyewe twazamukanye imisozi ni njyewe twabonanye Imana ikora umva hari icyo Imana yavuganye nanjye nawe turi kumwe ubwo yakoreshaga Mose turi Kadeshi y'Ibaruneya Imana ishimwe cyane ngibyo Yesu warabyibuka arangije aravuga uti noneho nicyo ukeneye arangije aramubwira ngo umva ya Heburoni yanjye wa mugabane wanjye habayeho ikibazo abanaki bawibarujeho ubu baracyawufite ubu barawugendana bawicayemo barabizi ko ari uwanjye ariko noneho uri umwami uri umuyobozi ufite ububasha bwo kuba warihindura ndashaka kukubwira iki Imana ifite ubushobozi bwo kubihindura yo ihindura ibyanze guhinduka irarihindura ikagaragaza imbaraga zayo ikakugarura ku mugabane wawe ikakugarura ku murage wawe ikakugarura ku ikarita y'ubutabazi abantu baragusibye hari abantu benshi bandebaga kera bakangate noke kana gato nta uzagera ariko Imana yakoze imirimo Imana yanyurije indege inshuro 45 Imana yakoze imirimo Imana yantabaye ikanyuriza indege inshuro 45 ngenda n'ibikweto bishaje biteweho ibintu by'ibyuma ahantu hose nibaza ninjira mu byuma ibyuma bigenda bivuga ngo aracyafite ibindi bintu hari ibyuma byari byaradutse byagenzuraga ku kibuga cy'indege hari mwene data twuriranye indege icyo gihe twakoranye umurimo noneho igitangaje twamaze nk'iminota 40 icyo cyuma kikiri kubona ko ari ikibazo tugifite
kubera ibikweto kubera kwambara ibintu binini kubera ko nageraga ku muntu ufite ngiro 200 yaba afite ikote ngiri ngamba ati rimpe kuko nari muto nari mfite ngiro 1000 ariko reba imana yagiye ikora bwana sifiwe haleluya imana irakora imana iravuga imana irinda ijambo ryayo imana isohoza buri kimwe kandi kini ntakubwiye uziko imana ntabwo ishobora gukoresha umuntu udafite ibihamya rekareka ibanza gukuremereka ibasha kubanza kukunyuza mu bintu bikomeye kandi kindi buriya imana yananjije impfu zigera muri 350 oya hey Imana yaranzuye Imana yaranzuye impfu 350 Imana yaranzuye urupfu rwa nyuma narokotse 2015 ejo bundi bite byageze bite ameza birindi muri koma hari urugamba rwa satani n'Imana Imana ivuga utenoka yarankoreye satani avuga uti nange ndashaka kumwica none abana b'Imana bahombe Imana iravuga utenoke ndamugaruye Imana irangije irangarura Imana amahoro irangarura igara ubuzima bwanjye hari ibanga nshaka kubamenera Imana irahari Imana iracyakora Imana iracyavuga bene data nimukomere Imana iracyahari harages Enock ngimana Enock yego reka ibe part 1 none dushaka umwanya dukore part 2 kuko ibintu byawe ni birebire nibyishye muri koma Imana wagirira amayerekwa muri koma Imana akomeye kwisi ku banyarwanda ku bantu batandukanye Imana irakora kandi iravuga Imana yaranzuye ndi muzima rero bari barambuze bose ndabatangarije ngo ndari ndacyabanye n'Imana ndacyakorana n'Imana ndacyasenga Imana kandi Imana iracyari guhindura buri kimwe amen amen Imana ishimwe rero mwabyumvishe Enoki ubuhamya bwa Enoki n'ubuhamya bunini kandi bukomeye cyane kandi burimo imbaraga n'amavuta we warudukurikiranye umbwega Imana iraza guhindura byose kuko Imana ikura mu mpfu 350 irashobora kurengera ubuzima bwawe Enoki abantu bakubona bate muri iyi minsi ntaga abantu bambura bashobora kujya kuri Facebook bakambona bakabona Enoki Sibomana mbo bashobora no kumbona kuri telefone nabwo tukavugana ufite telefone nimero yawe igenanwa ni ihe ni 0782 yego 47 yego 9611 amen ni 0 uwanjaka wese yambona 0 7 0 7 8 8 47 9611 11 Imana iba mugisha rero mwagize neza kudukurikirana reka kuboga kwiza kw'Imana kubane namwe nakagarukana none Enock na Musonera turaza kuba tugarutse mu kanya tubazanira ibindi bishya Imana iba mugisha kandi Imana ibagure na wapenda sana munajiwa na mna iyo mwa